Etincelles FC ni imwe mu makipe afite abafana benshi mu Rwanda kandi agira umwihariko ko ari imwe mu makipe yashinzwe kera muri shampiyona y'u Rwanda. Kuri ubu ntabwo byifashe neza kuko abafana bayo barayitabariza bavuga ko ubuyobozi bw'intara ya Rubavu bushaka ko ikipe yabo ijya mu cyiciro cya kabiri. Ni mu burakari bwinshi umva ibyo bivugiye. Kuri uyu munota urasa perezida wa repubulika wenyine niwe wakemurira ikibazo cya Etincelles kuko abandi bose byarabananiye. Nkamwe nk'abanyamakuru nimutuvugire, mutuvugire cyane ku maradiyo. Akarere turagasaba ko kahaguruka nako. Urabona nk'ibi byapa bazanye bari gusaba cyane cyane umuyobozi w'intara y'Iburengerazuba kariwo wababa hafi. Ubu ngubu tugeze ahantu habi, tugeze ahabi, niyo mpamvu bakagombye kutuba hafi kugira ngo ikipe yacu itagenda. Amakuru dufite mu rukakare ukayisabye ko ngo yakwitwa ngo Rubavu FC n'abaturage ngo n'abayobozi bayo baranga ngo none ngo amafaranga barayagorotse. Twe niyo mpamvu twafashe ku mwanzuro ng'abafana kuza gutabarisa ikipe yacu kugira ngo itamanuka. Urasa perezida wa repubulika wenyine niwe wakemurira ikibazo cya Etincelles kuko abandi bose byarabananiye. Nkamwe nk'abanyamakuru nimutuvugire, mutuvugire cyane ku maradiyo. Akarere turagasaba ko kahaguruka nako. Urabona nk'ibi byapa bazanye bari gusaba cyane cyane umuyobozi w'intara y'Iburengerazuba kariwo wababa hafi. Ubu ngubu tugeze ahantu habi, tugeze ahabi, niyo mpamvu bakagombye kutuba hafi kugira ngo ikipe yacu itagenda. Kubera ko ikipe yacu amakuru dufite mu rukakare gashara k'imanuka ukayisabye ko ngo yakwitwa ngo Rubavu FC n'abaturage ngo n'abayobozi bayo baranga ngo none ngo amafaranga barayagorotse. Twe niyo mpamvu twafashe ku mwanzuro ng'abafana kuza gutabarisa ikipe yacu kugira ngo itamanuka. Ariko ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu bwavuze ko iby'abafana bavuga ari ukubeshya kuko rwageneye ingengo y'imari nini cyane ikipe ya Etincelles. Aba nagusaba gukanda like na subscribe kugira ngo ubone amakuru agezweho ugire ibihe byiza.